Bimodoka bye bimwe byamufashaga akazi. So, Agurisha ibyo yabarishaga. Umugabo yaragiye afata ideni rya banki, yongeraho n'ibindi, paka agura zahabu ngo ashimishe umugore. Nako si yari n'umugore, yari chérie we. Dore zahabu umugabo yaragiye arazigura, akorera umugore we cyangwa se chérie we akaboko ka zahabu. Uyu mugore ngo kuva kera yari afite ingeso yo kwaka umugabo we ibirenze ubushobozi bw'umugabo, kandi ubwo bushobozi waka umugabo burenze ubwe, ubwo buke afite, ubundi umugira inama ukamufasha bukazaba bwinshi. Noneho icyo ushaka cyose arakikumenyera tu. Nyuma yaho umugabo yaraje afata zahabu arayishongesha, avuye gufata agakeredi muri banki. Ariko amaninja amenya arenze, mujya no kuyafatira amakeredi muri banki. Isadunda ryubahwe ku mugani wa ba bahungu, mujye muyatinya. Ibaza ariko bidatinze umugore bamukubise akaboko ka zahabu, harahiye. Ye, akaboko ka zahabu, iriya zahabu z'umufungo uyirimo ideni rya banki. Ubu umugabo agiye gusigara arwana naryo. Kanongere njye ku mbuga njye gutwika. Dore noneho ngarasaza Afurika noneho. Aha umva muko. Gold? Ako kaboko ni akazabu, koraho wumva itaba yose yitabayo. Princess? None se uri igikomangomakazi? Where did you get it? Iyi zahabu wayikuye he? My prince made it for me. Igikomangoma cyanjye cyarayinkoreye. Beautiful. Ni nziza. Bayi aha, hiti iragarutse, hiti iragarutse, niko yatangiye kuvuga, hiti iragarutse. Every woman wants to be beautiful. Buri mugore yifuza kuba mwiza. Like Heather's whole identity was locked up in it. Gusa bisa nkaho uyu mugore kuba mwiza aricyo cyonyine cyamubaga mu mutwe, ariho yari afungiye. Yumvaga yaba mwiza kurusha ahari. And she couldn't get enough of it. Kugaragara nk'umuntu mwiza kurusha abandi yumvaga ari nk'ikiyobyabwenge atabasha kureka, byari byaramubanye nka mugo uyu mugore. Hey! Asigaye afite agakorora, uyu mugore yatangiye kugira agakorora. Of course, winter came. Heather got sick. Mu gihe cy'ubukonje rero nibwo uwo mugore yaje kurwara. It is pulmonary gold disease. Wa mugore we rero urwaye ibihaha bitewe no guhumeka zahabu cyane. Your skin, there's very Iyo zahabu wambaye ku kaboko kawe, umubiri wawe ugenda uyimira gake gake, niyo mpamvu warwaye kanseri. Can't take off my gold. Iyo zahabu uyikureho ku kaboko ntabwo nayikuraho. Umugore yatangiye kurwara kanseri y'ibihaha kubera zahabu iri mu mubiri we, gake gake kagenda kinjira mu mubiri. Umugore aho kwikuramo zahabu yaremeye yicwa n'iki? Na zahabu. Zahabu urumva arayambara, arayogana, ishongeraho gake gake, hari utuntu tugiye tuyivungukaho, niyo ahumeka. Yaragiye mutera kanseri y'ibihaha.